Aravenze mwana fo fite kumagwede yende mana ako mwana wa mwana kona nyararenze ereka gende ewa fo ako mwana aravenze mwana fo fite kumagwede mwana mana ararenze ni umuzigo wa danje no no man uziri gutambira imana no no man ukumanuka kugere kuma batumana kugere kuma batubirimba yandirimba mana uri imana uri imana uri imana Mano, ele caiu no meu. Tu já mumuca, mano. Oi, Jesus, já mumuca. Mano, Jesus, eu sou cuja mumuca. Mano, ouro do mundo, do buri guta, buri mana. Não, não, o cadirango, o idunze, curira só. Ye, o guta, buri mano. Eu vou no casal, o bebê do charapete. Tá virando. Não, não, tá vendo, mano. Tá virando, tá virando, tá virando. Nunca tu me jens. É? Na conta. Tu já tu não guta, buri mano. Tá virando, tá virando, tá, tá. Tu vai ganhar, Yes, a shame, a pasty. Maybe the moon, a mulbu funukamungas of Pakazima. Mungozo Kamuka man, a shah. Eh? I'm Goyesa. Man, never never a gentleman. He is a shay kungu for man going to paste. And as a merco kumo of Fuka Kamukaman. No quasanet, no quasanet. Yes, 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 abakristo babandi baragu bituburira abaturage sha gitwa umugore wawe yabyazana ubudukimbo akaje kutugurisha ifasetere bani bari bari no kwidunda se bari muri kwidunda mu biki ba ayo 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 kwidunda ngo shye mudutuburira usha ebana ariko worazi kuzura umwuka wera my friend iyo uzuye umwuka wera noneho ujya mu yindi suta urasamu uzicyo bita umwuka wera my friend uzicyo bita umwuka wera iyo wuzuye umwuka wera iyo wuzuye umwuka wera hari uwundi munezero uba wasingiriye uba wavuye muri no sigaragarira amaso ahubwo hari uwundi mu bundi hari yindi suba winje amen ase mane ko bambwiye ngo baravuga ngo busura umwuka wera na mabaro nibipine nibipirizo nigiki muri byose nibishamburi yerise basi byuzura umwuka wera ngo byuzura birwa bitubira ngo byuzura umwuka wera nimo katuzuburira nago turi ibyo mane twegwe turi byaremwe bishya twaremeye mu isi y'umwuka twahindutse rero byaremwe bishya kubwo kwakira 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 iki se kwakira umwana w'Imana mana kwakira umwana kwakira umwana umwana mana nuno cyacyana ndanakipfu oya nagwa ari umwana mana ibinuza na mana ni umwana w'Imana w'umuhungu w'ikinege yitwa Yesu Kristo Kumani, umwana w'Imana natwe turamukeneye Imana. Walai. Ahubwo tubabwire tuba dusengere natwe Imana. Umwana w'Imana ndikumva uri onyura mwuka bari barimo Imana.